twambika abageni dukodesha imikenyero myiza ingeri zose amakote meza dekorasiyo nziza dekorasiyo mu masare dekorasiyo zose navuze zose dufite n'imodoka dutwara abageni dutwara abantu bari VIP bashaka gutembera umuntu akeneye imodoka nziza gutemberamo ubukwe muri gahunda zose turahari ku bwanyu mudutera iyo nkunga. Twongeye kuba ikaze nibwo mwemeye kuba natwe kuri kamera za Rwema Solutions. Nizeye ko mumeze neza. Ego natwe tumeze neza. Ano munsi ngarutse kwivugira ku ndwara ziba mu mitekerereze yacu cyangwa indwara zibasira imitekerereze yacu. Hari abantu ubwo bari bazi ko imitekerereze igigera nyine nifatwe n'indwara. Hano ngiye kuvuga ibintu bigera muri 5 cyangwa birengaho uraza kwiyumvamo, gusa mbazaniye zimwe mu ndwara zibasira imitekerereze, ariko nzanabazanira uko wabyirinda cyangwa uko wabyivura. Indwara ya mbere ifata mu mitekerereze cyangwa yibasira mu mitekerereze, kuba ari nyinshi ubwo ni nyinshi, gusa ngenda babwira izo nabashije kubona. Indwara ya mbere ni paranoid personality disorder. Disorder ni uburwayi burangwa no kutizera abantu no gukeka abandi nta mpamvu. Ego bivuze ngo niba utagira ukwizera, nyine hari igihe abantu bose yego nago umuntu yabizera, ariko nyine hari igihe usanga utizera abantu gakabya. Hari abantu umuntu aba afite uvuga ati abantu sinabizera, abantu abizera, ariko iyo ufite iyi ndwara nta muntu n'umwe n'umwe ujya ubasha kwizera, kandi nta mpamvu ihari yatuma utabizera. Icya kabiri, abafite ubu burwayi bahorana bari maso kubera nyine kwa kutizera abandi, guhora nyine yikanga nyine pe kwa kundi bavuga ngo guhora maso ntago ari kudasinzira, enda atagira bumva nabi guhora maso no guhora nyine usanabwa ibintu byose abereye maso, kubera ko ntago nyine ugira kwizera abantu. Rero ukanuye niko navuga ahantu hose wacungiyeyo kubera kwa kutizera. Ikindi cya gatatu kuri iyi ndwara, akenshi batekereza ko abantu babagirira nabi. N'ubundi ungiye gutekereza ko kutizera umuntu warangije kwishyiramo ko yakugirira nabi. Yego abantu bose ntabwo bakugira neza, gusa nyine umuntu urwaye indwara we iyi mitekerereze we arakabye iyo ageze hano, aba yumva abantu bose bagambiriye kumugirira nabi. Ikindi cya kane kuri indwara, akunze kumva bagenzi be ko bamusuzugura. Hari ukuntu wenda umuntu agusuzugura akanabikubwira ko nyine we n'utamusuzugura yiyumva ko amusuzugura, mbese aramutekerereza akumva ko bagenzi be bamugirira nabi, agahora yumva nyine ko bamusuzugura. Icyo gihe umuntu araniheza nyine kubera ko aba yumva ko ahantu hose wenda ari bujye bari buze kumusuzugura. Ubu burwayi mbese nyine ni iki butera cyangwa ingaruka mbi bwagira ku bantu? Ubu burwayi hari ikintu iyo ubugize cyane nyine hari ibintu wowe wimagina nyine, kuba wumva ufite ubushobozi bwo kureba ibizaba imbere. Iyo umuntu afite ubu burwayi yumva nyine afite ubushobozi cyangwa gutekereza ibintu bizaba nko muri kiriya cyumweru, yumva nyine nizo ngaruka bimutera. Ahora yumva nyine afite izo mbaraga zo kureba ibintu bizabaho imbere y'icyo gihe, akumva arabizi. Ikindi cya kabiri, akunda kwiheza mu bandi nyine nk'uko nabivuze, kubera aba yumva abantu bose bashaka kumugirira nabi se, yumva abantu bose bamusuzugura. Iyo warangije kwishyiramo ibyo bintu cyangwa kubyiyumvisha byonyine no kubitekereza, tayari
ntago wajya mu bandi, ubwo nyine ahora ari umwe. Niba urwaye iyi ndwara ubwo wiyumvishe, cyangwa niba uzi umuntu umeze uko, ubwo umenye ko ari iyi ndwara yamufashe. Ubwo nzakubwira ikindi gice kizakurikira nuko wowe nyine wamufasha, cyangwa niba nawe uyirwaye uko wakifasha. Indi ya kabiri yitwa antisocial personality disorder. Disorder. Iyi ndwara ya kabiri ni antisocial personality disorder. Uyu we arangwa no kutubaha abandi ndetse no guhutaza uburenganzira bw'abandi. Mbese ntago yubaha nyine abantu. Umuntu utubaha se nakirwa musobanura? Ntago nakirwa musobanura, nawe uramuzi nyine. Niba utubaha nawe urabizi uko ujya ubigenza, cyangwa umuntu utubaha ntago abasha nyine kwihishira, kuko muri we ntago yubaha abantu nyine. Ikindi cya kabiri, ahutaza uburenganzira bw'abandi. Nyine ntago abasha kumenya uburenganzira bw'ikiremwa muntu. Sinzi imvugo nagiye kubivugamo, gusa nari nshatse kujya kure. Gusa nyine umuntu utita nyine ku burenganzira bw'umuntu se no kubuhonyora, ntago mbizi neza, gusa ni hafi. Ariko nyine ntago yita ku burenganzira bw'abandi. Umuntu utakita ku burenganzira bw'abandi, niba ujya ubikora cyangwa uzi umuntu wigeze kubigukora cyangwa uzi abantu babikora, ni uwo muntu nyine ntayubaha, niyita ku burenganzira bwa bagenzi be. Ahubwo akenshi abantu bakunze kwita ku byabo, ugasanga yita ku burenganzira bwe, ariko ubwanyu agahora abubabuza, akabuza uburenganzira bwanyu. Uyu muntu ahora ibintu byiwe se, cyangwa niba wenda se afite akazi cyangwa akora utuntu dutandukanye, abikora wenyine. Ntajya yumva nyine hari undi wamwivangira mu kazi ke cyangwa mu bintu ari gukora. Ahora yumva ibintu byose yabikora ari wenyine, nta muntu bari kumwe. Uyu muntu niko we ateye. Ubwo rero nawe niba wiyumvisha kuri iyi ndwara, Shayira akabije kuba umuntu atubaha abantu, anabangamira uburenganzira bw'abandi, ibyo nyine n'abantu barakwanga. Umuntu wenda kurwaye iyi ndwara, nkuko nabivuze, wenda hari abatazi ko izi indwara zibaho, cyangwa agakora ibintu se nko muri ibi ngiye kuvuga cyangwa mu byo navuze, ariko nyine we atazi ko ari uburwayi yagize. Nzanababwira impamvu itera uburwayi. Ntago ari ibintu nyine biza ngo byikubitaho nyine ngo wumve ngo uhise urabyutse mu gitondo nta kibazo wagize, nta kintu wabaye, ngo ibibazo cyangwa iyo ndwara nkihitiza uhita utangira, nkuko nabivuze kuri maze kuvuga, gusuzugura abantu se, kubima uburenganzira bwabo. Ntago ari ibintu nyine bita biza nkabyuka ngiye mu gitondo rine nkabyuka ari uko nabaye. Ntago bishoboka. Ikintu cyose kiba hari impamvu nyine yagiteye, hari kiba cyakibanjirije. Ubwo rero izi ndwara zose ziterwa nyine n'ibintu se abantu banyuzemo, kubera kwa guhora umuntu abitekereza bikamuhindura nyine agahita arwara. Ni nayo mpamvu babyise indwara z'imitekerereze. Indi ya gatatu yitwa histrionic personality disorder. Arangwa n'amarangamutima ahindagurika. Nyine ubundi hari ukuntu ubuze umuntu cyangwa wowe wiyizi nk'umuntu nyine utapfa guhinduka cyane, ariko iyo urwaye iyi ndwara urahinduka. Aho nyine usanga na wenda banavuga ngo wenda se umuntu ni indyarya, cyangwa nuko nyine we ntago aba ashaka kwerekana we, ahubwo nyine yerekana kubera igira amarangamutima ahindagurika. Nyine ntago afatwa hamwe, aho ageze ubwo afata ibyaho, nyine arahinduka.
ibimuranga rero cyangwa ibyo akunze gukora, aranga no kwishushanya. Kwishushanya n'ubundi ni uburyarya se, kwishushanya ku muntu ukamwereka ko utari, ukamwereka ko ukize kandi ukenye se, cyangwa ukamwereka ko ukenye kandi ukize. Nyine kwishushanya birumvikana, no kwiyoberanya. Nyine kwishushanya no kwiyoberanya ndumva ari kimwe. Akishushanya akaniyoberanya, byose nyine biri mu buryarya, nyine niko nabivuga. Ntago nyine agira uruhande arimo. Hari umuntu pe ubuze ukavuga ati uyu muntu ateye uku, ngenda bize neza ateye uku nyine, ariko hari n'uwo utabonera nyine uko wamufata. Ari kukwereka uruhande rumwe, y'amarangamutima nyine ahindagurika, ishaka kwereka ibindi, wowe ukaba umuzi igice kimwe, undi akaba umuzi nyine, akorera wa muntu utamenya. Niwo muntu nyine uba kwishushanyaho, ntabwo umuntu wamumenya. Ikindi, agoreka ibintu uko bitari, ndetse akunda no kwibonekeza mu bandi. Nyine agira indimi nyinshi, hari niko nabivuga. Kugoreka, kubera ni wa muntu nyine, iyo umuntu aryarya aba anabeshya nyine. Ashobora kukubwira ibintu mu kanya akavuga ibindi, cyangwa akabinyuranye, kubera ko agora nyine abeshya, bigiraho nawe ubwe bikamuvanga. Akaba wamubaza nk'ikintu yari yavuze mu kanya, kubera ko yakibeshye cyangwa yagihimbye, agashaka nyine kukirengera ukuntu, kubera ko wenda se atakibuka, cyangwa akakubwira ibitari byo. Kandi tubonye ko harimo ngo akunda kwibonekeza mu bantu nyine se bamubone. Hari umuntu nyine ukunda kwibonekeza, nabyita nyine nko gukunda ko abantu bakureba se, kwitabwaho ukuntu. Ubwo nawe arangwa n'ibyo. Ikindi cya kane kiba mu burwayi nyine bw'imitekerereze ni narcissistic personality disorder. Bifata abantu, aba bantu nyine barwara iyi ndwara bumva ari bo batekereza neza. Bumva ari bo batekereza neza gusa, kandi bumva nta muntu ubarusha ubwenge. Nuko hari ukuntu umuntu wenda se wajya mu bandi nyine akumva nyine, mbese umuntu urwaye indwara ntaba yumva ko hari umuntu n'uyu n'umwe umurusha ubwenge. Aba yumva nyine abantu bose ari we nyine uba ari hejuru. Byumvikana uyu muntu umuntu uteye ko ntago ajya avugirwamo. muri make ni nka bakoresha, hari ibintu twize kureba bivuga ngo amakosa abakoresha bakunze gukora mu kazi kabo. Iri kosa twabonyemo nyine ikosa yo kuvuga ngo aba boss bamwe na bamwe baba bumva nyine ntago bajye baha abandi abakozi babo ijambo, ko nyine aba yumva ijambo rya nyuma cyangwa ibitekerezo byose bumva nyine ari bo barifite, kubera ko babayoboye se. Rero bimeze nk'ibi ngibi, kuko uyu muntu ntago aba yumva nyine wenda ahantu hose ari ibyo avuze ari byo bagenderaho. Aba yumva nyine bo nta bwenge hari bafite, cyangwa ubwenge bafite buri munsi y'ubwe. Ibyo avuze ariko kuri, akumva ko ibyo cyangwa ibitekerezo bye ariko kuri. Ikindi kibaranga cya kabiri, bakunda kwitabwaho no kumva ko ibitekerezo byabo, bakunda kwitabwaho no kumva ko ibitekerezo byabo byahawe agaciro. Kwitabwaho si ikibazo, nta n'ubyanga. Gusa kuri uyu urwaye indwara we nyine arakabya igihe cyose abantu ntabwo nyine bahora bakureka ko bakwitayeho. Ariko nyine iyo urwaye indwara ubwo nyine birakabya, ukumva ko buri muntu wese agomba kukwitaho. Noneho kukwitaho ntabwo ari ukuvuga ngo se
hari umuntu ukunda kugaragara nyine mu bandi mutamwitaho se. Hari n'ikindi kintu tugeze kubikoraho nyine abantu bakunda kwitabwaho akaba yakora ikintu cyose gishoboka kugira ngo mumwiteho. Nigeze no kubabwira inkuru y'akantu nabonye umuntu yiteye nyine ibintu bituma abyimba mu maso kugira ngo abantu bamurebe nyine bamugirire impuhwe se cyangwa bamwiteho. Ibintu nk'ibyo nyine iyo urwaye indwara y'imitekerereze ukunda kumva ko bakwitaho kandi ukumva nyine ibitekerezo byawe ko abantu babikunze. Ubwiye abantu batabyitayeho cyangwa batabikunze cyangwa batabihaye agaciro birakubabaza, ntabwo wabyishimira. Kuko nanone ikindi abantu ibitekerezo byose batanga ntabwo ariko nyine byemerwa ahantu bari kubitanga. Ariko kuri uyu muntu urwaye indwara biramubaza cyane cyane kurenza utarwaye indwara. Hari bitanga ibitekerezo bati nkuko nyine ari ugutanga ibitekerezo bati bashobora kucyemera cyangwa bakacyanga, bashobora kumva ko ari cyiza cyangwa ari kibi. Gusa uyu waba yumva igitekerezo cyose atanze ari cyo mwagiha agaciro nyine mukacyemera. Ubwo iyo muramutse mugihakanye murabipfa cyangwa akababara. Ikindi kimuranga nta bushobozi bwo kwita ku bitekerezo by'abandi agira. N'ubundi nk'uko nabisobanuye hejuru cyangwa mu tunota duke dutambutse, kubera ko nyine aba yumva ko ibitekerezo bye ari byo biri hejuru y'ibindi. Rero nta n'ubushobozi na buke aba afite bwo kumva ibitekerezo by'undi muntu cyangwa iby'abandi bantu, kubera ko nyine ibitekerezo bye ayumva ari byo bya nyabyo. Ubwo rero nyine uyu umaze kubona ko niba uyu urwaye iyi ndwara ntabwo nyine wita ku bintu by'abandi cyangwa ibitekerezo by'abandi, ahubwo uhora ushaka ko abantu bita ku byawe. Nta n'ubushobozi nta buke nk'uko twabivuze ufite bwo kwita ku by'abandi. Ubwo niba urwaye iyi ndwara cyangwa niba ujya wiyumva uko nguko, ushobora kuba nk'uko natangiye mbivuga, ushobora kuba utabizi ko uyirwaye cyangwa wari unabizi, ariko kandi niba ugiye kuba utari ubizi, niba ujya wiyumva uko nguko ukumva kabisa nta kintu cy'abandi wakumva, ukumva wowe ahubwo wakumva wenda ibyawe se, umenye ko urwaye indwara kandi nzanagushakira ibisubizo byayo cyangwa ikibitera se. Nanone nzagaruka mbaramburira igitera se, uko wanakira izi ndwara. Yego, indi ndwara ya 4 ya 5 personality disorder. Ubundi habanzaga amagambo ariko iyi ni personality disorder. Abayirwaye biyumva nk'abadafite ibitekerezo bidahagije. Mbese ubwo abayumva nta bitekerezo cyangwa iyo yumvisha afite ibitekerezo we aba yumva afite ibitekerezo bike, nuko ahora yumva mbese uwo muntu ameze n'undi nk'aho undi twavuze nyine utizera se. Kuko iyo warangije kumenya ko ufite ibitekerezo bike nta nubwo wanabitanga, ukora wicecekeye kuko bumva ari bikeya nyine bidahagije. Aba bantu bahora bumva ko nyine abandi bantu babacira urubanza. Ni nka kwako ni nyine umuntu mbese abantu cyangwa batekereza abandi. Niyo gatekereza kanaka niba mwozi iki wiyumvamo uri ikintu nyine atekereje, ati byange kunde abifashe nabi kandi nari ibyo bintu atabifashe nabi. Nyine ugahora wumva ko abantu bagucira urubanza. Uko ikintu cyose ukoze ukumva umuntu ukishyaba ko umuntu yagucira urubanza. Mbese ahora sinzi ukuntu ubwo kwicira urubanza nabisobanura, benda biri mu buryo bwinshi. Niba wowe urwaye indwara wenda wowe tubyumva, wenda se mu kazi ukora ukunda kumva ko bagucira urubanza, wowe ubwawe se ukuntu ugaragara ukaba wagenda ariko wareba umuntu akaba atisa ku cyari kundeba, ugataha ureba cya kintu wenda kibi wifiteho. Nta muntu mwiza kuri byose, abantu beza yego barahari ko ntago bose ari beza, cyangwa niyo uri mwiza ufite akantu kabi ku isura se. Ndi kuvuga uko tugaragara. Umuntu wenda yakorera gatuvuga ati byange bikunde kureba iki ngiki,
aho kugira ngo wirebeho kari kuvuga cya kintu cyiza ugatavuga atari kureba iki kibi. Nyine ugahora wumva ko no guca urubanza rubi niko navuga, bahora gutekerezaho, ugahora wiyumva ko nta bitekerezo ugira, nyine mbese ugahora wumva kuri ibitekerezo bike. Nuko uba wiyumva. Izi ndwara rero ko nzibabwiye wasanga wibonyemo, wasanga wibonyemo hamwe se, wasanga wibonyemo 2, 3 se 4, ubwo sinzi uburyo wibonyemo, gusa nta indwara z'imitekerereze ndakeka wenda kereka nko ku mwana udatekereza nta wawubura pe, ubwo wibonyemo. Ariko wanakivura ko ibintu byose nyine birashoboka. Ibi baba babituzaniye abakoze ubushakashatsi baba bakoze kugira ngo n'abatari bazi ko nyine izi ndwara zibaho, nkuko nabivuze n'ubundi hari abazi ko izi ndwara nyine z'imitekerereze zitabaho, akumva nyine we ntago ari uburwayi, se akumva niko ateye, ati ngiye nuko neye, kandi ntago ariko nyine abateye. Niba rero wiyumvishemo ukaba watekereza ati kuba nsuzugura abantu, kuba ntabubaha se, ngiye niko navutse, niko neye, ariko nyine aka kanya umaze kubona neza ko atari kuteye, ntago usuzugura wowe wanyaye, ntago usuzugura, ahubwo biri guterwa n'uburwayi ufite kandi cyangwa dufite tutabizi. Ni ikiri kubitera, ntago ari kuteye, ntago uri umuntu mubi se, ntago cyo gusanga ukibaza ati kuki imbere ntavugaga nabi, wenda niho kuki imbere ntasuzuguraga abantu cyane abo bahukaga, ariko umwabo mbuba kugira nawe akabyibaza bikakuyobera, wenda ugatangira kwishyiramo ngo buriya nyine niko byari buzagende nta kundi, cyangwa uti nuko niko nari imeze, kwishyiramo ngo niko nari imeze, ahubwo nyine uko cyajya bitari byakabyuka ngo ngewe wanyawe ngaragare. Akanya nawe niba hari abantu wenda se bakonaga nabi cyangwa nawe ukibona nabi, akanya umenye yuko nawe atari wowe, ari uburwayi nyine. Ubu ni uburwayi abantu tudakunze kwitaho nyine ko tubufite, ukumva ni ibintu biri aho, kandi ibi turangije kubona neza ko ari uburwayi. Rero niba wibonyemo tayari menya ko niba urangije kubona ko ari indwara, niba utabibonaga nko nabivuze cyane ahoze mbivuga cyangwa ndi kubivuga, niba utaruzi ko ari uburwayi ufite ukaba wibonyemo, nawe mu kiganiro nzabashyirireho kindi cy'igice cya 2 cy'iki ngiki kizakwereka uburyo wakira, ubwo uburyo wakiramo izi ndwara utaruzi, cyangwa uburyo waruzizi se ariko ukavuga ati ntago nzi ukuntu ibintu nabikira pe, ukaba wari ubizi ko birwaye ari indwara ariko ukaba utaruzi ko wowe nyine wakira. Naho mu kiganiro cy'ubutaha ngaruka nyine mbereka uburyo izi ndwara bishoboka ko wakira, nawe uri gutekereza ko bidashoboka ko wazikira, birashoboka ko wakira. Ubwo nzagaruka ndi kubaha ubundi bumenyi nyine nanjye nzaba namenye. Mwakoze kuba nanjye mu kiganiro, nk'ibisanzwe na Aline, ibiganiro byacu nakagaruka naho utaha.